nyuma ya Dada Cruzi n'ikindi cyamamare kazimba nakuzaniye abataramira ho gatakugira ati yari wowe kwirebera agakurikiye ni aka episode ka gatatu bimeze bite rero nange nari nakunze Yeah.
kubyumva dore aha urukubibona yego bomlo goro no bisaba konja yo ikampenereke ako ufite ibikoresho bihagije ibikoresho wowe nta kibazo arahara arahara abantu babagabo benshi sinzi nimba uzapfa kwa amigo no Higa kashia bode mosa, tiko tapono wose mari so so Kuchama wabiba sabanti, kusache wapi batima kuhinga bro Tuwepo zikase ni pjana wikase wisaba kubufiti peso Nebo jirangu tabeshu, samaru kwezo tajiri peso Yameza nguri mori dojo, baga nyo nichi waso viti peso Puga fatani yonego, niyo mapumba kubiti mizigo oh Morangura everyday sinanigwa, nihiri gariko jesi mfatisha Pana batumu tafunga majira, puga fatami kubija vishira Nemere nijiri gamarina, goro muzika Je dafiti na hujiri shamba ni bimodebe Kahunda kutu nungu pati kurasha Amikoro, kufunga pesa wa mikoro Amikoro, amikoro, chose vidusa wa mikoro Amikoro, pechiko baya wa chanchuro Bitewe nukubura mikoro Amikoro, amikoro Abamuzi ni bamugereranya abamumenye ni bamushidikanyaho ciao ciao ndabakunda utazacikona episode z'ubutaha.